ndagushimye data wa twese, ngushimiye impuhwe zawe n'urukundo rwawe, ngushimiye imbabazi zawe ndetse n'ineza yawe, ngushimiye ubutwari bwawe ndetse no gukomera kwawe, ngushimiye ko waturinze Mana, waturinze twebwe bagabo, urinda abamama, urinda abasore n'abakobwa, urinda igihugu cyacu, uturindira buri muntu wese mu ruhande rwe aho yarari. Mana uramurinda, turagushimye Mana, uraturinda twebwe twese turi hano mu gihugu cy'u Rwanda, uraturinda twebwe twese turi mu bihugu bitandukanye, urarinda ababyeyi, urinda abapapa, abasore n'abakobwa, bose urabarinda aho bari hose. Warinze abari muri Kenya, urinda abari muri Congo, urinda abari muri Australia, urinda abari mu Burundi, urinda abari muri Tanzania, urinda abari muri Amerika, urinda abari hano muri Congo, urinda n'abari natwe twese muri Uganda, twebwe twese waturinze abari mu isi yose. Mana wakoze, waturinze, habwa icyubahiro rero Mana. Ni ukuri turagushimye kubera ko waturinze Mana, turagushimye natwe wa twese, wakoze kuturinda rero Mana. Tuguhaye icyubahiro, yuza kuba udahari ntabwo twebwe tuba duhari, yuza kuba utaturinze ntabwo tuba duhumeka umwuka w'abazima. Warinze abashoferi, urinda abatwazi b'indege, urinda abatwazi b'amamoto, urinda abatwazi b'amagare, urinda abatwazi b'imodoka, urinda buri muntu wese Mana. Wakoze kuturinda, uturindira mu mihanda itandukanye. Ku bwa Satani yifuzaga ko twapfa, ahacu hakibagirana, ariko Mana waturengeye. Ni ukuri wakoze, wagize neza data, ndagushimye. Komeza rero ubane natwe, twinjiye mu mwanya w'ijambo ryawe. Ni ijambo ryawe ryabayeho tutari twabaho, ni ijambo ryawe ryabayeho tutari twavuka. Unyemerere muri uyu mwanya, ubashe kudufasha muri iri jambo ryawe. Reka twebwe twese turyumve, yinjire mu mitima yacu, niritubwira kwihana data tubashe kwihana data nyiringabo Imana. Mbere y'ibyo byose rero mbanze kugusaba Mana ngo weze imitima yacu, weze imitima y'abagabo n'ababyeyi, weze imitima y'abasore n'abakobwa, weze imitima ya buri muntu wese ugiye kumva ijambo ryawe. Nge sinamenye icyo ubwoko bwawe bushaka, ariko urakiza Imana. Ngo ukimara agasi yahagizwa no gushaka icyo kunywa, niko nanjye ngushakashaka Mwami. Niko abagabo tugushaka, niko abamama bagushaka, niko abasore n'abakobwa bagushaka, niko buri muntu wese agushaka data nyiringabo Imana. Ndakwinginze rero ngwino wururu kubane natwe kandi uzutugirire neza Mana. Tubabarire rero, tubabarire Mana, tubabarire Mana. Twezesha amaraso yawe ayo waviriye Golgotha Mana, tudumbure mu kidendekero cy'amaraso data wa twese. Ndagusabye rero ngo uzubane natwe, uzuhagarare hagati muri twebwe, mu izina ryawe data wari urakoze. Amena, amena. Yesu nashimwe cyane. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, murambure amaboko duhoberane mu izina rya Yesu. Mbifurije amahoro y'Imana n'umugisha kuwiteka. Uyu munsi turi kuwa gatatu, nejejwe n'Imana mu mutima. Mbanje gushima Imana, Imana yandinze impanuka mu gitondo. Iyi Imana ndayishimye. Imana yandinze impanuka ngeze ahitwa ku Kanyirabutenge, ni ahantu habi cyane, abahazi barabasha kuhumva. Ni muri Bazirete mu karere ka Rubavu. Ahandi Imana yahandindiye bw'imodoka yari igiye kuhangongera, yawusheje umunyonzi, irangije iraza igiye kungonga, ariko Imana ikinga akaboko ifungira fire ku buzima bwanjye. Iyi Mana yacu rero ndayishimye kubw'ibitangaza yangoreye muri kino gitondo cyabaye uyu munsi wa none. Ubu nakabaye kuba ndi mu bitaro cyangwa se ngaba napfuye, hanjye hamaze kwibagirana, ariko data wa twese n'ukuri yahabaye. Ndayishimye, mumbashe kuyishima,
mumfashe guhereza Imana icyubahiro kubw'iki gitangaza yankoreye mu gitondo. Rero Data wa twese ashoboye byose, ubyange cyangwa ubyemere, Imana ishoboye byose. Wemere Imana cyangwa se nduyemere, ishoboye byose. Yesu ashimwe cyane. Ngunze kubwira abantu ngo iyi Mana yacu ikura kure, Imana yacu ikura ku cyavu ikicazanya n'abakomeye. Yesu nashimwe cyane. Imana yacu iratabara kandi yitabaye biremera. Imana yacu ikura ikuzimu yarangiza igashira mu buzima. Imana yacu ikura mu cyobo yarangiza ikagushira mu buzima. Yesu ashimwe cyane. Imana yacu ifata abari bishwe n'inzara yarangiza ikabagaburira. Imana yacu ifata abari barabuze ingo yarangiza ikazibubakira. Yesu ashimwe cyane. Imana yacu irakomeye. Imana yacu ifata ababuraga imyambaro yo kwambara yarangiza ikabambika. Imana yacu irakomeye cyane. Imana yacu ifata umuntu utarambaraga ipantaro yarangiza ikayimwambika. Imana yacu ifata umuntu utarambaraga ishati yarangiza ikayimwambika. Imana yacu ifata umuntu utaragiraga isaha yarangiza ikayimuhereza. Imana yacu ifata umuntu utarogaga ngo akarabe yarangiza ikamwigisha koga. Imana yacu irakomeye. Nimba ubyemeye komera Imana amashyi menshi cyane. Yesu ashimwe. Haleluya. Ngunze kubwira abantu ngo nduzakine n'Imana. Imana yacu ikura umuntu mu kwambara umupira, ukambara umupira ugeze ku birenge, umupira wambaye ukawambara nta kabutura irimo, warangiza ukagenda mu muhanda. Imana yacu irakomeye, nduzakine nayo. Haleluya. Nduzakine niba nshiyewe muvugana aka kanya, ndi wa mugabo wambaye umupira, nambara umupira utagira ikabutura ndetse nambaye n'ibirenge, ngabasha kugenda mu muhanda. Imana yacu rero ikura kure yarangiza igashira mu buzima busira umuze. Imana yacu yanguye kunyura mu misozi ya rubanda, ngabasha kureba ko bataye imishumbashumba, narangiza kugira ngo mbashe kwihekenya indye. Ntuzakine n'Imana rero. Ngenzi uko Imana ikora. Wowe nimba ushaka gukunda Imana, wikunde n'umutima wawe wose, kuko Imana yacu ikura kure. Imana yacu irashoboye. Haleluya. Nibakubwira ko wambaye nabi uzabyemere, kuko ni igihe cyawe, ndusige rujurira n'ubundi wambaye nabi. Nibakubwira ko wambara ingweto imwe uzabyemere, n'ubundi niyo uhoramo. Nibakubwira ko wambara umupira gumwe uzabyemere, kubera ko ari wo uhoramo. Nibakubwira ko wishwe n'inzara uzabyemere, kuko n'ubundi inzara yarakwishe, nduzige rushwira ngo uvuge ngo inzara nguirwe yashwana nabo. Oya, nimba uri mu gihe kibi kihanganire nyine, Uwiteka Umwami Imana azagutabara. Amen. Ngahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga ngo ndarindi ishyanga rifite Imana cyangwa se rifite imbaraga uretse Yesu Kristo twiringira gusa. Haleluya. Reka ngubwire aka kandi ubashe kukumva gatoya. Gutunga amafaranga udafite Yesu ni zeru. Gutunga imodoka nziza udafite Yesu ni zeru. Gutunga amaetaje udafite Yesu ni zeru. Gutunga amamodoka menshi yagenda mu mihanda udatunze Yesu muri wowe ni zeru. Haleluya. Password ni ugutunga Yesu mu buzima bwawe, ukamwakira nk'umwami n'umukiza, hakaza akagumana nawe. Iyo niyo password. Yesu ashimwe. Ndabisubiramo. Gutunga imodoka udafite Yesu ni zeru. Gutunga amafaranga ariko udafite Yesu ni zeru.
gutunga imodoka cyangwa se ugatunga etaje, ugatunga amazu menshi cyane, udafite Yesu ni zeru. Reka nkubwire ngo tunga Yesu muri wowe, uzaba ufite amafaranga. Yesu ashimwe. Kakantu ndagukumbisha, nutunga Yesu muri wowe uzaba ufite amafaranga. Nutunga Yesu muri wowe uzaba ufite inzu nziza. Nutunga Yesu muri wowe uzaba ufite imodoka nziza. Nutunga Yesu muri wowe uzagira amafaranga. Haleluya. Tunga Yesu muri wowe, tunga Yesu muri wowe. Haleluya. Byandangazwa n'abantu batita ku iherezo ryabo, ntibamenya kikigiye ari kibi tugezemo. Oh haleluya. Nakubwiye ngo tunga Yesu muri wowe, ngo uzane ijambo rikubwira ngo mbese uri ishami ryiza cyangwa uri ishami ribi. Kandi usome ijambo ry'Imana ryabaye tutari twabaho. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Yohana 15. Turahera ku murongo wa mbere twumva icyo harimo kutubwira. Ni Yohana 15 duhereye ku murongo wa mbere, niturangiza twumve icyo harimo kutubwira mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo aravuga ngo Yesu acira abigishwa umugani w'umuzabibu n'amashami yawo. Yesu ashimwe cyane. Ni umugani w'umuzabibu ndetse n'amashami yawo. Ni umugani w'amatunda ndetse n'amashami. Yesu ashimwe cyane. Ishami ni ishami riba rifatiye ku giti. Hatari igiti ndabwira ishami ryabasha kubaho. Hatari uyu muzabibu ndabwira ishami ryabaho. Ariko Yesu yarababwiye ngo ni umugani w'umuzabibu ndetse n'amashami yawo. Haleluya. Murongo w'amabango ndi umuzabibu w'ukuri. Yesu ashimwe. Ngo ndi umuzabibu w'ukuri. Biteka ese uri umuzabibu w'ukuri cyangwa se ndabwo uri umuzabibu w'ukuri? Ese uri kwera imbuto zikwiriye abihanye cyangwa uri kwera indimu? Yesu ashimwe. Ngo ndi umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyirawo. Haleluya. Ni nyirawo uwuhingira. Yesu ashimwe. Ngo kandi data ni nyirawo kubera ko ari uhingira guno muzabibu. Haleluya. Ngo ndi umuzabibu w'ukuri. Ngo kandi data ni nyirawo uwuhingira. Yesu ashimwe. Kabiri, ishami ryose ryo muri nge ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose aryanga, iryera imbuto ryose aryanga nyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. Yesu ashimwe cyane. Ngo ishami ryose ryo muri nge ritera imbuto arikuraho. Yesu ashimwe. Ngo ishami ritera imbuto Yesu arikuraho. Haleluya. Ese uri ishami ryiza cyangwa uri ishami ribi? Kuko iri jambo riratubwiye ngo ishami ryose ryera imbuto Yesu arirekaho, ariko ishami ritera imbuto Data wa twese abasha kurikuraho. Hari umuririmbyi waririmbye ngo genzura neza uko utwaye agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yaraheze kera. Mbitekerezaho neza. Umurongo wa gatatu uravuga ngo none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Haleluya.
ngo none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye, mugume muri nge nanjye ngume muri mwe. Nguko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko nanjye mutabibasha nimutaguma muri nge. Yesu ashimwe cyane. Ngo none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye, mugume muri nge. Yesu ashimwe. Ngo tumaze kwezwa n'ijambo Data wa twese yatubwiye, ngo tugume muri Yesu Kristo. Haleluya. Ijambo ry'Imana niryo ngota ikomeye cyane, kuko rifite ubugi bukomeye, rifite ubugi bugenda bugahinguranya. Haleluya. Ngo none tumaze kwezwa n'ijambo ry'Imana, ngo tugume muri Yesu Kristo. Haleluya. Cyangwa se tugume mu Uwiteka, tugume mu masezerano, tugume gusenga, dusengeshe umwuka iteka, tugume ku munara turindire, tugume ku musozi. Yesu ashimwe. Ngo mugume muri nge, ngo nanjye ngume muri mwe. Haleluya. Ngo mugume muri we kugira ngo nawe agume muri twe. Amen. Tugume muri Yesu Kristo, nawe narangiza azagume mu mitima yacu. Amen. Amen. Ngo nguko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu. Haleluya. Ngo ishami ryose riteza imbuto ntabwo ryagumye kuri uwo muzabibu. Amen. Ishami ryose riteza imbuto ntabwo ribasha kuguma ku muzabibu. Amen. Ntabwo ubasha kuguma ku muzabibu. Iryo shami riracibwa rikajugunywa mu muriro. Yesu ashimwe. Haleluya. Nguko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabishaka nimutaguma muri nge. Ngo niko namwe mutabishaka ariko nimutaguma muri nge. Amen. Ni nge muzabibu, namwe muri amashami. Uguma muri nge nanjye ngaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi, kuko ari ndacyo mubasha gukora mutamvite. Amen. Iri jambo rirambashije. Ni nge muzabibu, namwe muri amashami. Haleluya. Ngo ni nge muzabibu ariko ngo namwe muri amashami. Yesu niwe muzabibu, namwe muri amashami, natwe turi amashami. Yesu niwe muzabibu, nanjye ndi ishami. Haleluya, haleluya. Bivuga ngo Yesu nicyo giti gikomeye cyane. Yesu niwe utuyoboye, twebwe turi amashami, Yesu ni igiti. Amen. Ngo ni nge muzabibu, namwe muri amashami. Uguma muri nge nanjye ngaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi, kuko ari ndacyo mubasha gukora mutamvite. Nta kintu na kimwe twakora tudafite Yesu. Haleluya. Ndacyo wakora udafite Yesu. Udafite Yesu ndacyo wakora. Haleluya. Ngo umuntu utaguma muri we ajugunwa hanze ngishami ryumye. Haleluya. Ngo umuntu utaguma muri we ajugunwa hanze
ngishami ryumye. Aka kantu ndagukumvise ngo umuntu utaguma muri we, muri njye, ajugunwa hanze ngishami ryumye, maze bakayateranya bakayajugunya mu muriro agashya. Haleluya. Maze bakayateranya bakayajugunya hanze mu muriro agashya. Amen. Nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwe, munsabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Amen. Saba Imana icyo ushaka uzagihabwa, ariko kugira ngo ugihabwe nuko uzaguma muri Kristo Yesu Kristo, muri Kristo Yesu. Amen. Ngo nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwe, munsabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwe, munsabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Umva wa mubyeyi we, nuguma muri Yesu, amagambo y'Imana akaguma muri wewe, uzasaba Imana icyo ushaka, nayo yiteguye kukiguhereza. Ese uyu mugoroba urashaka kugumana n'Imana cyangwa urashaka gutandukana n'Imana? Haleluya. Ibyo nibyo byubahisha Data, ni uko mwera imbuto nyinshi, mukaba abigishwa banje. Haleluya. Mugomba kuba abigishwa biki? B'Uwiteka Umwami Imana, maze tukaba abana Yesu Kristo yishimira. Haleluya. Haleluya. Dusimbutse muri Yohana 16, umurongo wa 16 aravuga ngo, hasigaye igihe gito ndimumbone, maze hazabaho ikindi gihe gito mumbone. Amen. Ngo hasigaye igihe gito cyane ndimubone Yesu, ariko ngo hazabaho ikindi gihe kugira ngo mumubone. Uyu mwanya twize kuri iri jambo ry'igiti ndetse n'amashami. Riratubwiye ngo ishami ryose ritera imbuto, iryo shami ryose rirajugunwa cyangwa se riracibwa. Turatubwira ngo nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwebwe, munsabe icyo mushaka muzagihabwa. Saba Imana icyo ushaka uzagihabwa, ariko ibyo byose uzabisaba hari uko wabanje gukiranuka. Ibyo byose uzabisaba ari uko wabanje kwegera Imana. Ibyo byose uzabisaba ari uko wabanje kwihana. Ibyo byose uzabisaba ari uko wabanje gusaba Data wa twese kugira ngo aze kubasha kubana nawe. Nyemerera kuri uyu mwanya wa none, nimba wari uri kwera imbuto mbi, upfukame dusenga Imana. Nimba wari uri ririya shami ritari kwera imbuto rigacibwa, upfukame dusenge Data wa twese. Amen. Mwami Imana Uwiteka, Data wa twese Nyiringabo Imana, uratubwiye ngo nituguma muri weho, amagambo yakaguma muri twe, dusaba icyo dushaka. Icyo dukeneye ni ijambo, dukeneye ijambo ryawe, kuko ijambo ryawe ni ryo nyamukuru. Ijambo ryawe ni umuhigi kandi rirahiga rikavumbura. Data wa twese dutsinzwe n'urubanza. Imana Uwiteka, twe turi amashami atera imbuto, ariko uyu mwanya turaje imbere yawe Mana ngo tubabarire aho tuteze imbuto. Data watubabarire. Imana Uwiteka, utweze udutunganye, Mana ishobora byose, maze kutweza no kudutunganya uzubashe kubana natwe. Tugusabye umugisha rero Mana y'isi n'ijuru, uzudutindeho kandi uzugumane natwe, mu izina rya Yesu Kristo. Mana urakoze. Amen. Amen. Mugira amahoro y'Imana. Data wa twese abane namwe. Murakoze cyane.